turabasuhuje mwebwe mwese mukundi ibiganiro byacu hano kuri Panda TV Rwanda. Tuje kubabwira iki? Nje kubabwira ibintu bigiye bitandukanye mu nkuru zacu. Nje kubabwira ko shampiyona y'u Rwanda irakomeza umukino wa gatandatu wa shampiyona cyangwa se umunsi wa gatandatu wa shampiyona ugomba kuba nkuko inama yabaye ku munsi w'ejo bundi kwa gatandatu yabyemeje iki shampiyona igomba gukomeza. Abantu munsi kw'iki gitondo bazindutse bibaza niba shampiyona izakomeza ko nta tangazo ribyerekana ko nta update bimeze biti. Amakipe ariko yakoraga imyitozo wabonaga ko amakipe yamenyeshejwe nkuko yarari mu nama yamenyeshejwe ko shampiyona igomba gukomeza. Ibyo birazwi. Uwitwa Roger turabigarukaho cyane, uwitwa Roger Emabre Roger wa Rayon Sports umusigire president w'umusigire rwose ngo yabaye nka wa mugabo ngo babuze abantu batuma barantuma ngo yagiye yakokinze avuga ati deribi igomba kuba agezeyo aranweza ararucararumira ngo yatashye nta nijambo avuze sibyo kubaza ngo list iri he yabiyandika cyangwa se yabandika ko bitabiriye ngo nanjye niyandike iryo jambo ngo niryo yavuze. Abantu bavuze ati uyu mugabo Jean Fidèle yarashoboye koko ibintu nk'ibi yarabishoboye cyane, ibintu birimo guhangana kuza ka challenging abantu akababwira ati kwera iki ibyo yarabishoboye. Ibyo turaza kubigarukaho neza cyane ku munsi kuri uyu munsi ku mugoroba kuri uyu munsi Rayon Sports iri gukora umwitozo ukanira yitegura Bugesera uyu munsi ejo ubundi ku Bugesera bagacakirana abantu bibugesera bakavuga bati ikipe ya Rayon Sports igira imenge kuko aha ngaha ntiza tuzaza kutuyitsindire kuri Paris Stadium. Arero Rayon Sports iri gukora iyo bwabaga ngo izatsinde iyi match. Ibyo byose ndabibafitiye cyane hano kuri Panda TV Rwanda. Narakubwiye ngo bo wa mbere kwerekana abandi ko ikiganiro wagikurikiranye neza cyane. Ubundi utare ukore comment, like, ukareba neza kwa koze subscribe, ubundi ugakoze urutoki rwawe rw'igikumwe. Uyu munsi rero, uyu munsi tubafitiye zandani muri Rayon Sports. Muri shampiyona y'u Rwanda byose nje kubibabwira narababwiye ngo ubana nanjye umunsi ku wundi. Reka tuyahere ku mugabo bita Emabre Roger. Uyu ni umuperezida w'inzibacyuho wa Rayon Sports. Bakora inama uyu mugabo yagiye avuga ati ngomba gucharenjinga abantu, ngomba kugenda nanjye nakaniye ku byemezo byanjye. Mvuga ati kubera iki deribi itagomba kuba kuwa gatandatu, kubera iki itagomba kuba nk'uko Rayon Sports yabivugaga ikavuga bati twiteguye kenshi, twagiye dutakaza amafaranga kenshi, kubera iki noneho bitagomba kuba, twariteguye neza kandi stade amahoro twayisabye kera, kubera iki batayiduha n'umukino ngo bawuduhe tuyikinireho. Roger yagiye afite amasasi yose yakokinze avuga ati ngomba kuhaturitsa kabisa nanjye ngashyiramo ijambo ryanjye rikumvikana. Ariko mugabo rwose yabaye akigerayo biranga aragenda araruca. Niba yarabonye abafande yabona ibirokororoka abona abagabo bamuruta harya rwose ni n'umwana afite imyaka mike cyane urabibona no mu isura. Uyu mugabo rwose yaragiye aricara n'abandi ahaguru kuko yagiye ngo usibye list attendance iriya yaratendinze yandikaho izina rye, ubundi arangije arahaguruka aragenda. Abantu bakavuga bati uyu muperezida w'inzibacyuho yatubereye ate, yakoze iki ubu koko? Bandi bakavuga bati Jean Fidèle kabisa yari umugabo kwizidire zo kuza agahagarara ku byemezo yarabizi cyane, akaza akabwira abantu akababwira ati mwaradutubeshye kenshi kubera iki ibi bitabaye. Ati Jean Fidèle iki kintu abantu bazakimwibukiraho cyane, abantu bazibukira Jean Fidèle kwibi bintu, yari umugabo cyane kwibi bintu. Usibye ko hari ibindi biba bintu atashoboye ariko hari byo yarashoboye rwose. Kavuga bati uyu mugabo Emabre Roger yahabereye umwana cyane, yanze guhata isaro kavuga ati nari guhagarara nti mwaba bagabo nkavuga ijambo ko ngomba gukina derby.
ahabera umwana cyane aragayika ariko akaboko ka Jean Fidel ngahantu ntibazakibagirwa iyo biba bimeze neza iyo bimeze neza cyangwa bimeze nk'uko bimeze uyu ubita wa Yezu Jean Fidel agihari abaye hakoreye akantu akavuga ati ngomba kwihagarika cyangwa se niba mutabyemeye championa nyivuyemo nkuko yabikoze mu gikombe cy'amahoro akavuga ati niba mutemeye ibi byemezo ibi mwafashe simbyemeye ahubwo ni gikombe cy'amahoro sinzagikina ako kantu bahise bakamwibukiraho baravuga bati aka kantu Jean Fidel habuzemo akaboko iyi derby yari kuba kuri wa gatandatu cyangwa ku cyumweru bari kwishyira muri weekend rwose ikabera kuri stade amahoro Rayon Sports irahita risika kutazabona iki kibuga cya stade amahoro kuko byavuzwe ko kwa 11 bashobora kugihagarika kugira ngo kitabweho ushobora no kuzabona ikipe ikipe y'igihugu igiye ya cyane igiye kwakirira rwose imikino yayo ikayakirira kuri stade Huye birashoboka cyane mushobora kubibona mu minsi za kubera ko kibuga cya stade amahoro mwarabonye ko cyangiritse kipe y'igihugu ya Benin niyo yabitangaje mbere iravuga ati kibuga twagikiniyeho nacyo cyagize uruhare mu gutsindwa kwacu nyamara n'umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi yaravugaga ati kibuga cyabaye ibibazo cyane ni nayo mpamvu kigiye gufatwa kigafunga igihe kirekire kugira ngo buri bwatsi bwongere bumere bwitabweho kugira ngo bwongere buzamuke neza nibajya babukata we buringaniye neza rero hano haje hashiramo ibyatsi cyane hari abarashaka ko byongera kumera ni nayo mpamvu iki kibuga Rayon Sports ushobora kubona itagikiniyeho nkuko byabaye murabizi kuri Rayon Day ikibuga bakagishaka bakakibura bakacyaka bikanga ni nako bishobora kubaho kuri derby ndabibabwiye mbibabwiye hakiri kare nibyanga muzamenye ko iri jambo narivuze Rayon Sports irarisika kubura stade amahoro ibyo bintu narabibabwiye nongeye kubisubiramo Rayon Sports kuba iyi match tabaye muri iyi weekend kuba bari kuvuga ko izakinwa mu kwa 12 stade amahoro ihebe gukiniraho are stade amahoro ihebe amafaranga yitegereje muri stade amahoro hubi yahiya yo ngayo rero uyu mugabo Emabre Roger bari baziko bamutumye koko agiye kugenda akabihagararaho akavuga ati twebwe kwa gatandatu niba mushyizeho imikino tugomba gukina umukino w'ikirarane yaragiye bakubita imibare Roja asanga n'ahantu yavuga ntacyo yavuga aburi ijambo ryo kuvuga rwose ataho ko yakagiye yatashye nta n'igitekerezo atanze abantu babibonye abantu bari bari mu nama byatashye ngo nta n'igitekerezo abantu bavuga ati amatora aratinze kubera iki batakiraho amatora ngo twitorere umuyobozi umuntu ushobora kuhagarara ku ijambo umuntu mukuru ushobora kugenda akavuga mu bagabo kabisa ijambo akaribabwira nkuko Jean Fidel yarabishoboye ibyo ngibyo byo kugenda kudiringa kujya kuvuga ibitagenze neza Jean Fidel cyo ngicyo ni good ibyo ngibyo rwose hageze uvuga ko yamurushaga ambwa azabivuge ikintu cyo kudiringa kujya kuvuga ibitagenze neza Jean Fidel yari umugabo yari hagararagaho abantu bakavuga bati uyu mugabo iki kintu tuzakimwibukiraho hari amadiro menshi yagiye yanga ariwe kavuga ati ibi ngibi ntimushobora kuturenganya ngo bikunde tugomba kwicara tukabidiringaho uyu mugabo Jean Fidel azibukwa n'abantu benshi ikindi twirukanse cyane tujye muri shampiyona y'u Rwanda yakomeza ku munsi wa gatandatu Ferwafa Rwanda Premier League yahise ishyiraho itangazo Rwanda Premier League board iramenyesha abakunzi b'umupira wa maguru n'abanyarwanda muri rusange ko nyuma y'ibiganiro n'abayobozi b'amakipe ndetse na Ferwafa Rwanda Premier League izakomeza ku matariki ya 19/20/2021 ukwakira 2024 hakinwa umunsi wa gatandatu wa shampiyona uko imikino iteye murabigezwaho mu gihe gito uko imikino izakinwa murabimenyeshwa mu gihe gito ubwo abantu bari bamaze kuvuga bati ese ko bizagenda bite ko tubona shampiyona
itari gukinwa biraza kugenda gute abantu bari batangiye kugenda bahwihwisa utwo tuntu bavuga bati championa kidatangira ko batayishyiraho ibi bintu turabimenya gute rero bahise bashyiraho akantu baravuga bati mu masaha make ari imbere turaza kubamenyesha igihe championa iragarukira bagiye babivuga gutyo noneho hashize amasaha mu masaha ne yashize bahise bakora urutonde rw'uko amakipe azahura n'amasaha azakiniraho igihe itariki n'isaha bazakiniraho rero kuwa gatandatu itariki 19 nejo bundo musibo ejo rwose barahita bajya mu kibuga etenseri izakira Amagaju saa 9 kuri stade Umuganda Musanze izakira Mukura Victory Sport saa 9 kuri stade Ubworoherane. Muhazi United izakina saa 9 na Rutsiro Muhazi nizakira. Rayon Sport saa 9 irakina na Bugesera. Kuri 19 aho niho turi kubabwira saa 9 izakina na Bugesera. Kuri 19 saa 1 kuri Pele Stadium Aperi izakira Gasogi. Aperi izakina saa 9 Rayon Sport yakinye. Aperi izakina saa 1 Rayon Sport yakinye saa 9. Ku cyumweru Police FC izakira Gorilla saa 9 kuri Pele Stadium. Nkuko nabibabwiye Rayon Sport nayo iriteguye cyane mu nzove umwitozo iri kukora nanabi cyane ivuga iti mache tugomba kwitsinda abanyabugesera nabo abantu bafana bugesera nabo barahari bo mu bugesera bavuga bati Rayon Sport nkuko twabikoze muri matches zagiye zishira murabyibuka mu gikombe cy'amahoro ibatesha kugera muri kuri finali murabyibuka ikabatsinda arere tour ikabatsindira Kigali ikabatsindira no mu bugesera ari bafitanye n'umukino wa shampiyona Rayon Sport abari witahira itsinda Bugesera ariko match y'igikombe cy'amahoro areretura Bugesera yayikubitiye Kigali ikubitira no mu Bugesera murabyibuka neza cyane byanga bikanga Rayon Sport irakina wapi Rayon Sport biranga Rayon Sport byaranze rwose murabyibuka icyo gihe biranga neza cyane Rayon Sport ikuraho mu gikombe cy'amahoro abanyabugesera bakavuga bati niba mwarabyibagiwe Rayon Sport turongera tuze tubatsindira Kigali iyo ni Bugesera Rayon Sport nayo yavuze ati kuva twanganya imikino ibiri kongera gutsindwa match muri championa biragoye bashyizeho akantu baravuga bati akadushyizeho ntago tuzongera gutsindwa muri championa Robertinho yaravuze bati ikipe yanjye maze kuyibona hafi 90% ndayizi 100% mwamfatiranye ntaramenya championa ntaramenya uko ikipe yange ihagaze ubu kuzongera kunkura hatatu biragoye iyo ni Rayon Sport irakubwira iti ikipe yange ndayizi neza imena rero zakoze inama yazo nazo Rayon Sport igukora umwitozo awikoro nta kamera ishaka umufana rawe yarahagera ugende wishyure 2000 byawe wishyure 1000 cyawe urebe match urebe imyitozo ariko kamera wapi ikintu kijyanye na mikoro ngo uraza gutunga kapiteni ngo umukinnyi wapi tubibutsa ko abakinnyi babari mu ikipe y'igihugu bose bakoze imyitozo bameze neza bafite nawo Mbolenga bamuhire Kevin Balahari abakinnyi babari mu ikipe y'igihugu y'u Burundi bamaze kuhagera Haruna Musa Majariwa Papre bameze neza cyane Rayon Sport irubatse imeze neza cyane yiteguye match yo kwa gatandatu na Bugesera saa 9 kuri Pele Stadium abantu barababwira bati amatike agiye guhita ajya muri system bakibitangaza iri tangazo ryagiyeho Rayon Sport irarara ishyize amatike muri system ugura itike yawe ubundi mwapere mukanya gato tushobora kuza kubona uko biraba bihagaze uko bigaragara ko Rayon Sport ishobora gushyira kuri 3, 5, 10 n'ibihumbi 20 niko mbikeka binashoboka ko itike ishobora kumanuka nanone ikajya kuri 2 kuko abafana barabisabye cyane ibyo byose birashoboka muri systeme mushobora kuza kuyibona ibyo nibyo naba mbabwiye bya mbere yuko babikora
nuko bihagaze muri Rayon Sport twinjiye mu Mena special team imena special team ni imena biri guhuza cyane kugira ngo bifashe uburyo bwa Rayon Sport igomba kugomeza ikabaho mu gihe bataratwara amatora ese amaprime ese ibijyanye n'imishahara biri kuboneka ibyo nibyo bari kwigaho kugira ngo ikipe igomeze ibeho nuko bihagaze special team imena nazo zahagurutse kugira ngo zigire icyo zikora kugira ngo Rayon Sport igomeze abakinnyi bagomeze bari kuba hamwe bagomeze bakora imyitozo bakomeze bakore buri kimwe cyose kugira ngo bashake n'insinzi kugira ngo n'amatora nuzajyaho azasange Rayon Sport mu kibuga kuri tapi veri byose bimeze neza nuko bihagaze rero naha nabandangirije sende sinjya mbatindira mbacaka ko amakuru muyumva noneho akarangira mu gifitemo akantu ko gukomeza kuyumva rero reka ndangiriza ha soreza kugira ngo nandi masaha ari imbere nze kubongera kuba kubita izindi nkuru iyi ni Panda TV Rwanda inkuru zacu amakuru yacu nakagaruka reba neza ko wakoze umutahe wawe mu kiganiro cyacu ari ugukora like comment ubundi ugakora subscribe niba utarayikoze kugira ngo tujye tugomeza twibanire hano kuri Panda TV Rwanda.